intangiriro y'umudiho ni murare yari nyacyangu guburyo burya ni nyacyangu intangiriro y'umudiho ni murare ye ni murare giramarere yewe ruzibanduru ye ni murare ayiwamba yiwambe Ani yabahanagura bahanamye nyamebwa y'inka yitwa Mberabiro. Bahamagaye rwogesha bigeme ngeri zibaza umugambi wirebera isate yateriye mu bukangara. Nje yimaze kugeza kwizogeye z'ibinyamibwa itarareshya n'amashya y'ingeri bakaririmba impotora bahize. Wirebererwa amanywa z'igingoga n'umugambi wihangurwa ngo bakayarugina wirebera ingeri banze mu rubuga n'ingeri bose baharamba ntibazaheza icyo kirere. Nta kaguru twari dufite imyenda yabyo. Ariko muri genocide barabisahura ubwo rero ibyo twakabikinnye tukabyerekana abana baturwa na twe turashaje ariko kubera ko wazana umwana hakirirwa ubusaka burara ejo ntagira icyo hakura mundi twabaga ha bateka turya tukahirirwa icyo dufashe tukagifata barambwiye rwose nk'ubu rero waduha umutera nkunga itorero ryagaruka Abakunzi b'ingoma yogeye TV ndi mu Rukari nanone mu muco nyarwanda habagamo gutera igicuba habagamo abadahira kudahira niki byakorwaga bite nabyo biri mu muco nyarwanda uko byakorwaga nibyo ngiye kubereka uko bakoraga umukino wo kudahira namwe muye bugufi mu birebe icyabanzaga niki habanzaga amahamba y'abashumba bakavuga amahamba hanyuma hakajyaho gutera igicuba wena nge sibizire cyangwa se ndabizi ariko abadukurikiye bugiye kubireba neza hanyuma abasaza hano bagiye kubitwe rekaneza rwose barabanza bivuga amazina witwa nde muzehe nitwa nyamwasa andereya nyamwasa andereya wewe witwa nde yewe nitwa bizimana innocent aha ndi mubakurikireyo rero tubahaye rugari mwakire murakagira inkaniza yo agira ngo zirimo kungu naho ni nkobwa ya buzima ruzira bwo byo mu ndayi ndangamirwa yo mu magaju zirayicuranga mu ntanga Ye mushumba yagiye makombe mu mpinga ya nyamukumba njereza kanye ntogo umushumba yagize amazi uti ashot uragira hindura imvurira guhita zihungira nkarara na gahinda Ngwana yawe rubibi rubereye inkindi ngoma zibereye imirishi intore zibereye guhamiriza ubana na ngabo Imanga wica abagwa mukaramya abagabo karemereza umwari mu ruhimba ubana na rusizana Yabushya tudahirira kunda nkwanyoye umwerera Teri gicuburambuye amahadura amazi zayatumaranye Mbega shumba kahangarije mu rushorezo rwa karamana nyabusunza Ngwina twigendagendere twigira ibukinanya na twigira ibwahiranyo vungwino twigire mu mari bayi Nkanya ntabana ntari kina ntama yugi mu rugarama rwanya gihunika Inkorira kwa muzaza ibyari kibandi yarwahirwa mu nkungu turayigira. Senze byo baguza nk'ibyaha bya nyina w'imfizi Irimiranye cire byisongo nkunda nyibira ibizi Sharawe mpungwa winjira menyo mu kanwa baguhamagaranye ubwuzu wita abantu ubwiri ya ruta mu rwamanzi Inkanya ntabana ntori kina namayugi mu rugarama rwanya gihunika Inkorira kwa muzaza ibyari kibandi yarubahirwa mu nkungu turayigira Nimutate abadahizi ndumva rutagungira ningabigombye umwimirizi Irimiranye cire byiso ngo nkunde nyibiri bizi Inga ntero bine ntero bitanu mbise bene amagana mwiriba Ntarakayondo nyemazi ya ruseka bigwari Yanze kuri gatira umutama inamba y'abapagasi baraye ngo haranuke Bazihamagara bagera baterwe irahe bihameje menaga
rwa mirindi ya rusakiti inkuba zibikira mu mubiru rwa murimo wa ruburamango wirebera isata yo mu ngoro bahize yego ko bakagira ngo tinkera mihigo yose ingondo mu mariba uringabo nziza rwa marambi ya mpambara bayihaye urwa mu rwanga barayikabura yateruke masibe nibwo ari twayica muri somye miheto kugira ngo zurire urwa gasabo nyiraza yumvise iyo nkubiri ati abanyarwanda mwese nimugira inka ampamagara mu ndatwari nta manyari ndatirwa bahize ati manuke mu rwazavu usanga ndiye rugangwa ruhindana ingabo barimo barugarira zigahirika nazihamagaranye ubwuzu nibwo zanyitabanye ubwira abo bari baturaniyeho bati ubwo zibonye ubukombe bwo mu ndatirwa bahize irimo zogururira zitahe zaterera akabutari impambara impuruza rwa mukuru w'intamati ntabangira bita inkika bahize reka nyicutse mvuga inzovu yabuhaniye abahanagura bahanamye nyamibwa y'inka yitwa umuberabiro nahamagaye rwogesha bigembe ingeri zibaza umugambi wirebera isate yateruye mu bukangara njye yimaze kugeza ku inzogerezi b'inyamibwa itarareshya n'amashya y'ingeri bakaririmba impotora bahize wirebererwa amanywa z'igingoga n'umugambi wihangurwa ngo bakayarugina wirebera ingeri ibanza muri ubuga n'ingeri bose baharamba ntibazaheza icyo kirere wirebera n'ikina n'icyo mu ndengamimaro bakayiha ikimasa cyayo umwana aza guhamagariza inka y'abajiji umugabo waje kwishyira jura inkungu zondora ibisabo izindi zirimo imivure zenga izindi zese amazagiriza inyamibwa mu nzu ya rutajorwa na hato yanyuze mwene rwa mayombe itereka ibyiza muri kambere mu kurwarira idudura mu kuvoma ndavunika mu kugobekera karahava biteye akabirirumba ku duti ngishora akagina ngo ijya koza ibifu erega izo mpasanze zirayiseka ntiganywe we murayiseka ibinyoma iyi si igenda mu nduru iyi ni igenda mu mpundu nayo ikomeye kuri ururema arambirije ku nyundo abankunda bansanga n'izisuka turacyari mu rukari abasaza abavandimwe inshuti z'umuco bari bageze aho gutera igicuba babikoze neza cyane byanyibukije abasaza b'i Rwamagana n'abasaza b'igikomero birasa neza urumva ko umuco wacu usanganyije igihugu cyose bacutsaga rero inka ariko noneho ubu ngubu tubabonye mu yindi costume ndabaretse babanza kwifubika kugira ngo tuganire mwarimu maze gucutsa sinzi niba mwarimu byari musoje neza cyangwa hari agakeregeshwa mwarimu gifiteyo ni inkubito ntabwo tugenda ntudukeregeshwa twari tugeze ku nkubito kuko ubwo nari maze kuvuga nti bayicutsa agatsinda zibamo rwanamizi ivuna impuruza rwa mukuru w'intamati ntabangira bita inkika bahize nkayicutsa ngira nti ni inzovu ya buhana iyo bahanagura bahanamye nyamibwa y'inka ikitwa umubera birori bagacutsa inka y'abajiji umugabo waje kwishyira ijuru inkungu zondora ibisabo izindi ziri mu mivure zenga izindi zese amazagiriza inyamibwa mu nzu ya rutajorwa na hato intoni yo mwase wa rutarindwa yanyuze mwene rwa mayombe itereka ibyiza muri kambere kurwarira idudura mu kuvoma ndavunika mu kugobekera karahava biteye kabiriruma ku duti nyishora akagina ngo ijye koza ibifu erega izindi mpasanze zirayiseka ntirega mwankwe mu murayiseka ibinyoma iyi si igenda mu nduru iyi nigenda mu mpundu arambirije ku nyundo abankunda basanganiza ivuba nyishoreza imibagabaga nyingejeje mu mizi ya rubungu izindi mpasanze zirayiseka ntese mahame ko muyiseka ko ipfuye iteretse amapfizi abiri aho izipfuye ari impehezo ntizihoze nanjye nshutse rero yazira yo mugorore igorore nk'umugongo we curize tugende ishyamba ni mukunzi ribona imvubu rikavuma ryabona imbyeyi rikavumera ayo rero yari amahamba n'amazina y'inka no kwisiga ariko natwe nkanjye nk'abatahira ntabwo twigeze twivuga yacu mazina niyo mpamvu dushaka kwivuga yacu mazina kuko tutitiranwa n'inka twari dushoreye amazina yanjye rero ndurugangazi rw'ikirenga ndikina n'ikintore ndirutundukane nk'ubitonde ya rutaganira kurinda ndinyange yase gitari tangabaye zikwirahira nigero samaza rwo mwirasaniro
nduwa rwa muhanda azamirera ndu muhanga w'umuheto mubisha yaje nyisukira murasanira isuku mu isumo ry'imikore nari nitwaje ifuruta imfura y'ingabo ndirutinywa ndirutikura ndirutirumenera ingabo ingamba zisobetse rwa mucyo w'ikirenga ndikirangire cyo mu makombe y'ingabo nziza Tukuririmbera uteje buko n'imitima ingamba zimisha imitukurwa nyirimbirima Tukuririmbera wateramye rero narubuzimbu siguhunga namararo yawe ngo yabyaye nakanga niko hanyuma se ngibaza uyu muco wo gutera igicuba ibi bintu biracyabaho muracyabikora oya ntabwo bikibaho kubera ko ikintu ureba cyagiye kibigabanya bateraga igicuba kera bashokeye inka ku mabuga Nibibugazi. Noneho zikanagisha zaba inahashonje ukagishisha ukajyana ukajya kuruhira nzavu. Niho ibicuba byabagaho. Ubu rero aho inka zagiriye mu biraro ntiziki n'amabuga barayasibye ahenshi. Reka ntumire muzehaze mu gihe turimo gucutsa wa mugani wanyu. Ansubiza ikibazo yabaye muri wabaye mu rukari wambwiye ko watangiranye n'urukerereza natangiranye n'urukerereza rwose iyo ubonye urukerereza rw'ubu ukabona n'urukerereza rwanyu icyo gihe n'uburyo bw'imyitozo n'uburyo bwari mufashwe n'uburyo mwari mwicaye n'uburyo mwari mushyize hamwe ubona bihura ntabwo bihura oya ntabwo bihura no kuri ndakubwiye kuko hano twazaga kwitoza twararyanaga bitarabaho ayeyeyeye icyo gihe rero urumva ko twarazaga tukamara nk'amezi abiri atatu twitoza hano mbere ya saa sita nyuma ya saa sita igitaramo nijoro cyaberaga ku kibuga hari igitaramo cyaberaga hano ku Karubanda mu gikari ahangaha mu gikari cyo kwa Rudahigwa yampaye inka yanjye niho twataramiraga tugatarama rwose igitaramo ni naho twahimbiraga n'ibintu byinshi naho twafatiraga ibintu byinshi aha ngaha ni iwabo w'ingano ariko ntabwo waba uri muri iki gikari ngo ubure kugira ingano cyane rwose iwabo w'ingano iwabo w'inyamba y'inyange zagiye zikora data we naho ngaho rero twarazaga tukajya muri lokali mbese twamara nk'amezi abiri atatu y'amezi atatu tumaze tukagira icyo dutahana yego twize ibyo twize tukabitahana ubwo twazagaruka twabaga dufite nka misiyo wenda urugero tukaza twagera hano tukitoza hakagira abavamo muri twebwe bakajya kuduserukira i Burayi abandi bagenzi bacu bagasigara ariko twaza ntitubacure ku cyo twavanyirije urumva ko twari dufite umuco twaba tuvuye nkariya hanze uvuyeho hanze ubwo diregiteri wacu akaza akavuga ati ibyo byose bagenzi banyu barasigaye namureba ukuntu mwagira umuntu wenda akikura nk'ibihumbi cumi cumi na bitanu tukateranya tukaremera abandi ni ukuri rwose niko byahoze twari dufite umuco ukomeye cyane yewe data we ubona ari iki cyahinduka koko ubu rero n'imihamirize kugira ngo urukerereza rutungane rwose kugira ngo rutungane ni uko iteka bakagombye kujya hamwe bakajya hamwe bakamara nk'icyumweru icyo cyumweru bibiri bitatu bitoza uko twabikoraga ni ukuvuga ngo bamwe bavaga Igisenyi abandi ku Kibuye abandi Icyangugu abandi bakava hano Kibungo perefegitura uko zari icumi zose akavamo abakinnyi tugaterana hano ni ukuvuga ngo hari akava imbyino y'ibunaka tukayiga bakatwigisha umudiho wayo nk'intangiriro y'umudiho yari inyacyahugu
Intangiriro y'umudiho ni murare. Yari nya cyangwa uguburyo. Burya ni nya cyangwa. Intangiriro y'umudiho ni murare. Ye! Ni murare. Gira marere yewe ruru. Uzibanduru ye! Ni murare. Ayiwa bayiwa be. İriya yari nyacyangugu yari nyacyangugu ni ukuvuga ko buri prefegitura buri commune yazanaga ikintu mukakiga tukakiga ni ukuvuga ngo nk'igitarama bakagira imbyino y'igitarama nka byumba ikagira imbyino yabo iriya ya byumba bayitangukira ubwo se ibinimba se ibinimba na gisenyi kazana cyane imbyino zo kugisenyi zijya kugimera nk'iyo yumva no njya numva yewe nkurikiye we uzabushaka umwanduranyo hariya ngamasaka naho naho ngaho niza ruhegere na gisenyi ni ruhegere na gisenyi na gisenyi ubwo hano ha kugira butare hakaze ava imbyino za hari imbyino nakunze y'indangamirwa sibo bari hasi y'urukerereza y'urukerereza bari nyuma yabo ye ngwinurebe iriya ndarayinare ye ngwinurebe ni yari abikindi na bikindi na nari atorero ryabo ritoje indangamirwa yaje kuyobereza mu mwirindiro mwirindiro yego ayo mateka narayabwiwe rwose niko byari bimeze ubundi turi kucyakorwa kugira ngo urukereza rwongere urukereza rwose iyo mubibonye mwebwe babasaza mubona urukereza urugera ku nzoka y'abanyarwanda oya nabana bubu nabana bubu sizi ukuntu basigaye babyina ubundi wabashyira wakoraga ariya mafesipade yari azi gushushanya umukino cyane yari azi gushushanya umukino tugakina amasenariyo nk'ubu dufite za senariyo izuba ry'amahoro umuhigo ntakagoro twari dufite imyenda yabyo ariko muri jenoside barabisahura ubwo rero ibyo twakabikinnye tukabyereka n'abana baturamo na twe turashaje ariko kubera ko wazana umwana hakirirwa ubusa akaburara ejo ntagira icyo hakura ubundi twabaga bateka turya tukahirirwa icyo dufashe tukagifata barambwiye rwose nk'ubu rero waduha umuterankunga itorero ryagaruka terankunga se n'ubundi ko ari itorero ry'igihugu kubera iki igihugu se ntikirifasha tugakina amasenariyo ibibyinomero ugasanga rwose senariyo niyo yigisha abantu bare nasionali urukereza nyine rw'i Kigali hariya rwari bitandukanye ariko ubundi kuki mutari mu rukererezamo nicyo kibazo icyo kintu ko nabonye mukina ibintu by'umwimerere igira hino muze ko nabonye mukina ibintu by'umwimerere kuki mutari mu rukerereza sinzi nabonye nk'umwo harya wa wundi n'umwuzukuru wa rugana kweri uriya wazamuye mpundu kuki atari mu rukerereza buri biterwa na se sinzi atwe biratubera yo nk'uko rezo wakwijyana twara abakinyi bahanga turi mu intore rwose twaserukiye igihugu igihe kirekire mu burayi twakuye ibikombe kenshi ariko kugeza ubu ntituzwi ahubwo ujya kumva ukabona n'imibyinire natwe hari ubwo igihe tuyibona tukabona iratandukanye tukayiburira inshuriro nta mikino za kera n'imibyinire iratandukanye n'iy'ubu iratandukanye kuko sinigeze mbona imbyino zisehuka ubu ngubu rwose simbizi ntabwo ariko twabyinaga kuriya nshuti bakunzi b'ingoma yogeye TV naryoherewe mu Rukari ariko nanone mpavuye mwumva ikiri ku mutima ahangaha nahabonye imbyino z'umwimerere nahabonye kwitoza k'umwimerere nahabonye ikintu cy'umwimerere gitangaje mpabona n'abantu bakinnye mu rukerereza kera bashobora kugira icyo bungura abana bacu haba mu mihamirizo haba mu makondera yabonye no mu mibyinire ariko igitangaje nuko aba basaza bavuga bati urukerereza ntitukirukandagira aba bakabaye abajyanama bakabaye abajyanama b'urukerereza bakagombye kwereka abana umwimerere ariko birangira bityo ngira ngo naho urukerereza naho abayobozi b'urukerereza naho abayobozi b'umuco mu gihugu cyacu kureba uko babigenza kugira ngo iyi authenticity cyangwa se iyi inararibonye cyangwa se ibi bintu bya kamere bya karande bya kavukire bye guta umujyo ahubwo bikwiririkanywe kugera mu binyejana bizaza mu bisekuruza n'ibisekuruza ndabashimiye rero cyane ndabashimiye nshuti bakunzi b'ingoma yogeye TV
ndi Rukizangabo ariko ndabasaba umusanzu mukomeze mukore subscribe mukore share mukore kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho gatanu kuri gatanu kandi dushinze umuzi hasi dushinze ibikokora hasi nituzava kuri gakondo nuko byagenda bite ngaho rero muramukeho ngaho rero mubane n'Imana mubane na gakondo yacu mugire umuco nyarwanda.